Urukundo nirwogere nijishi yababiri Urukundo nirwogere umuhungu aragenda Urukundo nirwogere Urukundo rwa muri iki gihe ngo ngubu rwabaye business nge sinde amafaranga urukundo rutizera ntago ruba rwuzuye Urukundo nirwogere ugushinguru tunyuze Urukundo nirwogere Turabasuhuje kandi tubifuriza ibihe byiza tubahaye ikaze mu kiganiro nirwogere ni kiganiro nizera ko mumaze kumenyera ni buri wa gatatu guhera saa mbiri n'igice kugera saa tatu n'igice tukaba rero twishimira kubana namwe mu kiganiro nk'iki twizera ko kibafasha kugira ngo nyine urukundo rwacu rube urukundo rushinze imizi mu kiganiro cya none rero tukaba turi aho bita kuri Communauté Don Emmanuel tukaba twaje muri gahunda cyangwa se igikorwa cyo gusoza inyigisho z'abifuza kubana mu rurimi rw'igifaransa bita école de fiancé na makupure cyangwa se umuhungu n'umukobwa bifuza kubana ndetse bakaza gukurikira izi nyigisho tugiye kuganira ku mavu n'amavuko y'iyi gahunda yitwa école de fiancé cyangwa se ishuri ry'abitegura kubana mu buryo bwa gikristu batubwire iri shuri ryavutse gute rifasha iki abagiye kubana n'ibindi nyuma turaza kuganira ndetse n'abarangije ayo mahugurwa y'amezi atandatu cyangwa se inyigisho z'amezi atandatu ni ukuvuga couple cyangwa se umukobwa n'umuhungu bazikurikiye bifuza kubana batubwire icyo bakuyemo n'icyo bumva zizabamarira mu rugo rwabo bagiye n'icyo basangiza abandi batagize amahirwe yo kunyura muri iri shuri kandi nabo bitegura kubana tukaba rero mwese mudukurikiye kuri Patrice TV tubahaye ikaze turi kumwe n'umuryango wa Urukundo Olivier ndetse na wa Maria ndetse na Pacifique wa Maria akaba aribo nakwita ngo nabahuza bikorwa biri shuri ry'abitegura kubana mu buryo bwa gikristu ku rwego rw'igihugu akaba ari couple imaze imyaka umunani ibana babana mu buryo bwa gikristu cyangwa se mu buryo bwemewe n'amategeko bakaba nabo baza kuduha ubuhamya kuko nabo baciye muri iri shuri nubwo ari abahuza bikorwa ariko iri shuri bariciyemo baraza kuduha n'ubuhamya bw'ibyiza byo guca muri iri shuri nk'abitegura kubana tubahaye ikaze rero famille Pacifique ndetse na Olivier kuri Patrice TV nge ndi Louise Nganyira dutangira tukaba tugiye guha ijambo Olivier abanza tubwire mu ncamake amavu n'amavuko ya école de fiancé cyangwa se ishuri ry'abitegura kubana murakoze ishuri rya école de fiancé ryatangiye ahagana mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na rimwe ugushyingo tariki ya cumi na rimwe ugushyingo nibwo habayeho umunsi wa mbere wo gutangira iryo shuri iryo shuri ryatangiriye ahagana hariya kuri Saint Paul ahahoza hitwa abadacogora nibwo batangiye byatangiye kubera ko hari hamaze kugaragara ibibazo byinshi ku ikenurabushyo ry'umuryango Communauté za kwicara isanga ari ngombwa ko yashinga ishuri ry'abitegura gushyingirwa barangije kwemeranya abafiance barangije kwemeranya ko bagomba kubana ishyiraho gahunda yabo kugira ngo ize ibafashe ibategure ibahe umurongo wo kugira ngo bazabashe kubaka urugo rwiza rwa gikristu ni ku bw'iyo mpamvu rero ahagana muri uwo mwaka w'ibihumbi makumyabiri na cumi na rimwe niho Communauté yabashije kuba yatangiza ishuri rya mbere ubu aho tugeze ubu ngubu dufite amashuri atandukanye mu gihugu hose mu madiyoseze atandukanye y'igihugu navuga ko ishuri rya mbere iryo ryatangiye muri makumyabiri na cumi na rimwe nyuma yaho haje kuvuka indi promotion yafunguwe muri Kibungo mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu havutse ishuri muri diyoseze ya Kibungo noneho muri bibiri na cumi na gatanu diyoseze ya Butare nayo yabonye urumuri iza kugira iryo shuri naryo bibiri na cumi na gatandatu haje gukurikiraho Gisenyi
ibiri na cumi na karindwi haza kuza muri diyosezi ya Gitarama nabwo haza kufungura ishuri ibiri na cumi n'umunani haza diyosezi ya Ruhengeri ibiri na cumi n'icyenda nibwo kominote yarebye usanga mu mujyi wa Kigali hari abantu benshi kandi ishuri riraharari rimwe nibwo yafunguye ikindi cyiciro cy'irindi shuri gishyashya kuri Saint Paul ubaho tugeze ubu ngubu ishuri navuga ngo ishuri rimaze gucamo couple 1712 mu Rwanda hose by'umwihariko hano kuri communauté ari naho hari icyiciro nyine kimaze imyaka myinshi kuruta ibindi byiciro byose byo mu Rwanda uyu munsi tuvuga hashojwe icyiciro cya 21 iri shuri hano kuri communauté rimaze gutegura couple 972 yego ubwo nicyo nabivugaho ubundi iri shuri rijya gushingwa yabitubwiyeho gatoya ni ibihe bibazo mwabonaga koko rije gusubiza byari bihari wenda mu bitegura kubana cyangwa se mu ngo zari ziri gushingwa mukabona koko haburamo izi nyigisho hanyuma unatubwire nyine ese koko mwakoze nk'ubusesenguzi nyuma yo kwigisha uwo mubare munini tumaze kumva abantu bagera amakupura amageze kugera kuri 900 cyangwa se uko yabitubwiraga mubona koko hari ikintu zifasha ingo iyo zimaze gushingwa nk'uko mubizi Communauté de l'Emmanuel nayo iri muri kiliziya kandi koko ikora ubutumwa muri kiliziya kugira ngo rero ecole de fiance itangire nuko Communauté de l'Emmanuel n'ubundi nk'uko isanzwe ifasha kiliziya mu gukora ubutumwa butandukanye hagaragaye ibibazo bitandukanye mu ikenurabushyo yo gutegura ingo mu ngo hakagaragara ingo zabanye zititeguye neza hakagaragara abantu batandukana batamaze igihe bashakanye noneho kimwe rero mu byo community yatekereje yabanje gushyiraho nubira cyariho ingisho z'urukundo n'ukuri zigahabwa bamaze kugera mu ngo ariko iravuga ati se kubera ikintu tutategura abantu mbere yuko binjira mu ngo bakinjira mu rugo bazi neza ibyo bagiyemo kuri paruwasi n'ubundi aba fiance barategurwa bakinjira mu rugo bamaze kwitegura ariko twe umwihariko community ishyiraho nicyo gihe cy'amezi atandatu nubwo hari amaparuwasi yabitangiye ariko icyambere byajwe ngo dushyireho amezi atandatu abantu bige bihagije noneho bagere mu rugo bafashe umwanya uhagije wo kwitegura hanyuma rero kandi bagategurwa reka mwe ngo mu mwihariko wa Communauté de l'Emmanuel mu ngabire shingiro zayo bafashwa kwigisha gusenga sekje gusingiza imana kwashigaza ku rugo rushingiye ku isengesho kubafasha gusingiza imana kubakundisha sekje gushengerera adoration bagakunda misa by'umwihariko ibyo rero bituma icyo gihe kinini bamarana niyo hari abaje batabishishojeho rwose batandukana ishuri rikirimo bigatuma rero kugira ngo bazatandukane bageze mu rugo ahubwo batandukana bakiri mu kwitegura mwarimu bajije muti se abo bagiye barangiza ibyo byiciro mubakurikirana gute ese mubona ko kwari iki ishuri ryabagejejeho nibyo koko turabibona mu kwigisha tubashishikariza ko nibamara kugera mu rugo ntabwo birangiye nta kwirara tukabakangura nyine gukomeza kuba mu magroupe mu makoraniro y'abasenga ama groupe de prière tukabashishikariza haratandukanye tukabashishikariza inyigisho z'urukundo n'ukuri zitangwa na Communauté de l'Emmanuel kandi tukabasaba ko uko babishoboye bakwinjira muri corps de couple kuko irahari ni ishuri noneho ry'abamaze kugera mu rugo aho hose bakora inyigisho zibafasha bitewe n'icyiciro bagezeho nagiraga ngo mwongere mutubwire noneho iyi corps de fiance ikora gute hanyuma munatubwire mwakira abantu babagana baturutse hehe babwirwa n'iki yuko hari ishuri ry'abitegura kubana biga rya ariko kwa numvuga ati genda uba ntabibonera umwanya ese munsi wo kwiga ni uwuhe kugira ngo muri iki kiganiro cyacu ni rwogere n'abitegura kubana bamenye ko izi nyigisho zihari bamenye ngo biga ryari biga mu gihe kingana iki nabo bishyire muri gahunda yanyu babagane munatubwire se naba katolike gusa mwakira abandi bo bakumva ari inyigisho bakunze nabo mu yandi madini babagana mu busanzwe ishuri rya Ecole de Fiance uko rikora nk'andi mashuri yose rigira abayobozi rikagira abashinzwe amasomo rikagira abashinzwe gukurikirana amatsinda yisangira buzima
rikagira abashinzwe gutega amatwi, rikagira abashinzwe umutungo n'inkandi mashuri yose. Ikiriho nuko iyo ako amashuri yose ameze ni nako naryo riba riteye. Hanyuma kubyerekeye abarizamo ba na baciye kwa padiri mukuru, noneho ba akabakira, ashaka kuba ari umwe ari umwe mu katolike, undi atari mu katolike, cyangwa se bose ari abakatolike. Donc abakatolike abakeneye bose baca kwa padiri mukuru akabafasha akabumva, akabatega amatwi, arangiza akabaha rekomandasiyo y'uko bashobora kuza gutangira mu ishuri ry'abafiance. Muti babimenya bate iyo tuzatangira icyiciro? Dutanga amatangazo muri paruwasi, mu paruwasi atandukanye, tukababwira ko icyiciro iki n'iki kizakurikiraho. Nk'ubu turimo gusoza icya 2021, najya gutanga icya 2022, tuzashyira mu maparuwasi atandukanye. Hanyuma rero abasore n'inkumi bumva babyifuza, iryo tangazo bararyumva. Nk'uko babivuze, icyo tubasaba ni uguca kwa padiri mukuru, nyine guca mu bukani bwa paruwasi, bakavuga nyine ko bashaka kwigira umubano banyuze muri komunoti ya Emmanuel. Ni padiri mukuru rero ubatwoherereza, nuko tukabategura muri ayo mezi atandatu. Nk'uko kandi yarabivuze, mu bihiga bisaba ko haba harimo umwe byibura w'umukatoliki. Ntabwo twakira babiri bombi atari abakatoliki, habe harimo byibura umwe w'umukatoliki, kuko nyine sakamento ryo gushyingirwa rishingira kuri umwe byibura w'umukristo dufite. Ishuri rero rimara igihe cy'amezi nyine atandatu, tukaba twiga ku cyumweru cya kabiri n'icya kane. Ni ukuvuga ngo ni kabiri mu kwezi, ku cyumweru cya kabiri n'icyumweru cya kane. Bivuze ngo ishuri rimara ugereranije ibyumweru 12. Reka tugende tugana ku musozo, ariko tugira ngo muduhe ubuhamya bwanyu. Mwatubwiye ko namwe mwaciye muri iri shuri aya meza atandatu murayakora, hanyuma ngira ngo buri wese ari Olivier ari Pacifique uduhe ubuhamya, uvuga uti mu nyigisho nabonye muri aya meza atandatu igihe twigaga Ecole de Fiance, njyewe ngeze mu rugo iki cyaranyubatse, biratera abandi ishyaka ryo kugana iri shuri ryanyu. Twakoze icyiciro cya gatandatu hari mu 2013. Iryo shuri rero twize mu nyigisho zitandukanye, ariko njyewe icya mbere cyatumye nifuza kurizamo, nabonaga nyine ibyiyumvo bitoroshye, no hanze ukajya ubyumva ngo byarakomeye. Ndavuga nti ariko umuntu yakora iki kugira ngo ategure urugo mbere yo kurwinjiramo? Ngize Imana rero nza kumva iri shuri rwose ntago twatindanyije kuryinjiramo, twese tubyumvikanaho, njye na Olivier turizamo, turiga, twabonye inyigisho zitandukanye, ariko izankoze ku mutima kuruta izindi. Navuga ko ntago numvaga neza isakamento ryo gushyingirwa icyo ari cyo, numva neza icyo umuntu asezeranamo. Najyaga numva mbere nkavuga nti njyewe umugabo aramutse ampemukiye akanshi inyuma se, cyangwa se agakura andi makosa, reka ndumva namuta kuko nta mpamvu yo kubana n'umuntu urimo urangora. Ariko ninjiye muri Ecole de Fiance twize isakramentu ryo gushyingirwa, dusubiyemo neza icyo umuntu asezerana mu guhana isakramentu, navuga ngo nahinduye ibitekerezo byanga byarahindutse mu mutwe, ahubwo numva ndahamagarirwa cyane kuko mukunda kumugirira impuhwe. Nzasezerana ko nzamukunda yaba muzima cyangwa arwaye. Ubwo rero numvise neza ko mu gihe azarenga ku byo yasezeranye azaba arwaye, ahubwo ngomba kumurwaza. Mbese nkakira iyo ndwara agize, noneho nkayimurwazamo gahoro gahoro kugeza igihe akiriye. Ikindi kintu cyamfashije cyane ni uko koko nabonye ko urugo rudasenga ntabwo rushoboka, ntabwo rubaho. Mu rugo umuntu ahuriramo n'ibintu bitandukanye. Twe icya mbere cyatubayeho ni uko twatinze kubona umwana, noneho bitubera ikigezo kitoroshye, ariko kubera ko navuga ngo twari twarateguwe neza, twafatanye ikiganza, tukayadusenga, tuba hamwe ku buryo byadufashije kubirenga kugeza igihe Nyagasani mu bushake bw'igihe yabishakiye yaduhaye abana.
ni byinshi ibyo nibyo navuga mu kanya gato dufite. Njyewe icyamfashije muri iryo shuri rya Ecole de Fiance igihe twarimo nk'uko yabivuze mu cyiciro cya gatandatu, icyamfashije ni uko twagize igihagije cyo kwiga no gusobanukirwa uburyo umutungo w'urugo bawujera. Birumvikana iyo mugeze mu rugo abantu baba bafite imitungo itandukanye, mama ufite amakonti atandukanye, mukora ahantu hatandukanye, mwinjiza bitandukanye, hariho igihe usanga mutabasha kujera neza uwo mutungo w'urugo. Rero komunote ya iryo shuri rya komunote ryaducengejemo uburyo umutungo w'urugo bawujera nuko bawitwaramo. Nko mu rugo ntanze nk'urugero ku rugo rwacu, gushyira hamwe tugakora igenamigambi ry'urugo, tugakora tukibikira saving, tugateganya buri wese akaba afite amafaranga ja de poche atagomba gutangaho konte, atagomba gutangaho raporo. Ibyo byose ni ibintu tuba twarakuye muri hano muri iryo shuri kugira ngo amakimbirane abashobora kuba mu rugo aturutse ku mutungo, kujera nabi amafaranga, kuba hari udufaranga ufite ku ruhande utagaragaza, kuba hari utubanza ufite ku ruhande utagaragaza, ibyo byose ni ibyo twaronkeye hano muri iri shuri. Abakurikiye ikiganiro cyacu ni Rwogere, muri kumva nyine hari urusaku, hari abantu muri no kubabona inyuma yacu, na nyine ni ya za couple zashoje inyigisho z'abitegura kubana, bakaba rero bari mu muhango nyine wo kuza kuba mpa, ndetse na certificat zigaragaza ko bize, kubera ko iyo bize hano ntago ari ngombwa ngo bajye kongera kwigira umubano kuri paruwasi. Ni ukuvuga ngo abapadiri baba bazi ko uvuye hano aba afite bagage cyangwa se ubumenyi buhagije kugira ngo yemererwe gusezerana gikristo nta zindi nyigisho ahawe. Nagira ngo gato mutubwire, hari abadukurikiye bavuga atari ko izo nyigisho nizi, hari ushobora kuvuga ati njyewe mu mubano wanjye cyangwa se mu rukundo rwanjye n'uyu mukobwa cyangwa n'uyu muhungu mbona afite aka kageso, mbona ameze gutya, ese ni he nagenda bakamfasha? Ni izihe nyigisho mu ncamake biga ku buryo n'abakurikira ikiganiro Rwogere ashobora kuvuga ati iriya nyigisho n'uvu inkuru yashaka kujya kuyiga? Iya mbere naheraho tunatangiriraho ni urugendo rw'abitegura isakamento ry'ugushyingirwa, donc temps de fiançailles. Namuhisemo gute, ni iki nashingiyeho kugira ngo muhitemo? Hari ubwo umuntu aza kwiga waba ukihagira ugasanga ibyo wagendeyeho washingiyeho muhitamo ntabwo bifatika, ibyo bigasaba rero ko usubiza amaso inyuma ukongera ukavuga uti menya naribeshye mu guhitamo. Indi nyigisho ihari ni uko gukunda mu bwigenge, kumukunda mu bwigenge atuvuga ngo barabimpatiriye, atari ukuvuga ngo ni uko wenda umuryango ari we wamumpitiyemo, njyewe ubwanjye ubundi ndashaka nte, ndashaka iki, ndamukunda gute. Hanyuma kandi indi nyigisho irimo ni isakramentu ry'ugushyingirwa. Isakramentu ry'ugushyingirwa ibirigize ni iki? Nzasezerana mu isakramentu ry'ugushyingirwa, ariya magambo tuvuga dusezerana turayadetaya, donc buri wese akamenya icyo nsezeranye. Iyo nsezeranye ubumwe nsezeranye iki? Iyo nsezeranye ubudatandukana nsezeranye iki? Kandi twiga kuvuga ku gucunga umutungo, kuvuga ngo niba nsezeranye mbere yo gusezerana mu kiliziya bwa sakramento ryo gushyingirwa, ndagomba kubanza nkaba narasezeranye muri nation, nkaba narasezeranye muri civile, mariage civile. Nabyo tubinyuramo kugira ngo umuntu amenye ngo ni nsezerana ivangamutungo risesuye nsezeranye iki, ni nsezerana ivanguramutungo ni iki, kandi tukanashimenya ko kiliziya idushishikariza gusezerana nyine ivangamutungo risesuye. Tugira kandi urugendo rwo kumenya no gukira ibikomeye. Mwari bukomeje muti hari ugomba ufite umuntu nkabona afite akageso ntazi uko kameze numva kakimpangamiye. Muri urwo rugendo ni nawo munsi umwe twiga kabiri mu kwezi, weekend yose, donc ku wa gatandatu no ku cyumweru, habaho igihe cyo kumenya ibikomere ni ibiki. Ese ni iyihe mpamvu ituma nitwara gutya, ituma ndi umuntu ugira umujinya ukabije, ituma ndi umuntu udatega amatwi abandi, ituma ndi umuntu
wikunda donc zanje bya bintu ya myitwarire yanjye ubona idahwitse niterwa n'iki iyo nkigisho rero ifasha kumenya aho byaturutse ngiye ubwanjye na mugenzi wanjye iyo maze kumenya aho byaturutse menya noneho gukora urugendo rwo kubikira kenshi usanga ari ibintu byahereye mu bwana bwacu uko nasamwe uko nakiriwe mu muryango uko nabayeho noneho naza kubimenya nkamenya aho nakomerekeye nkakora urugendo rwo kubikira iyo abantu bamaze gukira ubona barakirana niyo utari wakiriwe umaze kubimenya kumwakira birakorohera yego hari n'izindi nyigisho zikomereza kuri iyo bahamaze kumenya no gukira ibikomere hazaho guteganya imbyaro hari uburyo kiriziya yateganije iteguramo abantu barabihugurirwa bakabigisha bakabaha n'umurongo wa kiriziya ishishikariza abantu nyuma yaho hazaho ku nyigisho kubyara no kurerera imana aho ba noneho bababwira ati mugeze mu rugo uko mugize n'umugisha wo kubona urwo rubyaro hari uko mugomba kukururera hari uko mugomba kubaha umurongo w'urugo iyo nyigisho rero nicyo ibigamije ahanini hari mu gusoza rero habaho icyo bita Carrefour Masenge Carrefour Masenge ni ngira ngo ni umuco wa kera wakunze kubaho ubwo ba Masenge baganiraga n'umukobwa wabaga agiye kurushinga rero n'abandi abamama bakuze muri komunote n'abapapa bakuze abapapa baganira n'abasore n'abamama bakaganira n'abakobwa bakababwira uko mu rugo bimeze uko bitwara uburyo uzabana n'umuryango washatsemo ibyo byose nyine ni bivugirwa aho ngaho abari nka Carrefour abari ahantu umwiherero nyine wa w'ibyo byiciro ubutumwa kimuha amakupure nkaya aba bantu baba basoje izi nyigisho noneho bagiye guhabwa isakramento ryo gushyingirwa n'ubuhe butumwa mubaha yee murakoze ubutumwa bwa mbere tubaha nuko bagomba gutegura ubukwe bwabo neza cyane cyane misa kuko ariho bazahaniramo isakramento ry'ugushyingirwa hari ubwo abantu bategura ibindi bintu byose ariko ugasanga ntabwo misa yateguwe ugasanga muri resebusiyo haraba hari abantu bacuranga neza cyane baririmbe abantu bose barimbye ariko mu misa ugasanga haraza kuririmba abantu abakecuru biyegeranyije nyamara kandi nabo bakaba bashaka rwose korari iraza kuririmba mu buryo bufasha abantu gusingiza Imana kugira ngo iryo sakramentu ibahanye ribe umunsi w'ibyishimo tubashishikariza rero nyine gutegura umunsi w'ubukwe bwabo neza cyane cyane misa hanyuma ikindi nuko nyine bagiye kubintumwa bagiye gushinga urugo tubasaba twabashishikariza kuba koko mu rugo barurimo kandi bakarubaho nk'abakristo kuko baba barateguriwe kubaka ingo nkiristo rero ibyo bahawe kutabiceceka kandi si no kuvuga gusa ngo tubasaba ko uburyo bazaba babayeho abo bazakira mu rugo rwabo bavuga bati koko aba bantu ni abakristo aba bantu koko bafite urukundo rw'abashakanye aba bantu koko barahamya neza ko uko Kristo akunda kiriziya kuko nicyo dusezerana nukugira ngo nibabone uko tubayeho uko mbanye na Olivier bavuge ngo kongo dore uko Kristo akunda kiriziya ye kandi tukababwira kutirara mu rugo hari imihengeri myinshi cyane kuko kutirara bibasaba guhora mu isengesho bibasaba gukunda misa by'umwihariko kandi bakayijyanamo bombi apana kugira ngo hajye mu umwe gukunda isengesho umunsi ntiwire badasenze nibabyuka basengere hamwe nibajya kuryama basengere hamwe reka rero dushimire cyane umuryango wa Olivier Urukundo ndetse na wa Maria Pacifique bakaba ari abahuzabikorwa biri shuri turi kuvuga Ecole de Fiance cyangwa ishuri ry'abitegura kurushinga uyu munsi bakaba bari mu cyiciro cya 21 gisoje cy'abitegura kubana tukaba rero nyine natwe turi hano kuri Komunote de Emmanuel mu kanya tugiye kuganira namwe mu makuple aba bitegura kubana batubwire koko icyo bungukiye muri izi nyigisho
ndetse bahe n'ubuhamya abandi batajya bazizamo kuko hari n'abazimenya ariko ntibazihe umwanya. Turabashimiye rero cyane abahuza bikorwa biri shuri, tunizera ko ubutumwa bwiza bakora buzagera hirya no hino, bityo ingo zacu zikaba koko ingo zimeze nk'ijuru ritoya nk'uko Nyagasana bitwifuzaho. Reka mukanya rero twakire couple zimwe ziri hano. Zene amahirwe yo kubona couple, umwe ni umukatolike undi ni umwadventiste, batubwire uburyo batekereje kuza hano, ariko kandi mwahamenye gute no kugira ngo Anita aze nk'umwadventiste akurikirize inyigisho, ese wowe zakumara iki? Ariko reka tubanze wowe utubwire uko mwamenye hano. Murakoze cyane. Mbere yuko tuza hano twari dusanzwe tuziranye, twagiriye umugisha yuko twahuriye ahantu bwa mbere tukimenyana. Twahuriye mu nama y'ubukwe, duhuzwa n'umuvandimwe wacu. Nono service twari dufite, njye nari mfitemo service na sheri wanjye afitemo protocol. Noneho turamenyana, nyuma yo kumenyana noneho tugira igitekerezo cy'uko twatera intambwe yo kugira ngo noneho tumenye urugo icyaricyo. Mwarimu tubajije rero ati mbese ikore twamenye gute? Ngewe nari nsanzwe nyizi kuko hari abakolege cyangwa se abavandimwe bari barayinyuzemo, nangita mbimusaba kugira ngo tuzayigane. Murakoze. Anita, kubwiye ati rero hari ishuri ry'abitegura kubana ritegurwa na Komerito Dore Manuel, wabyakiriye ute nk'umuntu utari usanzwe ari umukatolike? Murakoze. Bon, ecole muri Komunote Emmanuel nari nsanzwe mpazi, numvaga bahavuga kuko nari nzi abakatolike bayibamo bamwe na bamwe. Rero abimbwira ntabwo byangoye, naruze nti nta kibazo, ndaza twinjirana muri ecole. Numva twaranafatikanyije gushakisha amakuru yo kugira ngo tuyijyemo. Mwunganiyeho gatoya aho ngo njye nkimara kubimubwiye, namubwiye n'igihe bimara, namubwiye amezi atandatu. Ntabwo yavuze ngo ni menshi cyane, rwose ndiko yavuga ati amezi atandatu kari menshi, ariko gusa narabimushimiye. Nyuma yaho yaje kubyemera ko amezi atandatu twayafatanye nk'uru rugendo. Ubonye bitagoye amezi atandatu arangiye atabagoye cyangwa se byari birimo byari biryoshye ku buryo mwumva mutamenye n'igihe ashiriye? Ahubwo tubonye ari makeya kuko nubwo dushoje ku uyu munsi, ariko turikumva twanakomeza kuko twahaboneye byinshi byiza kandi byanakomeza kudufasha mu rugendo twemeje gufatikanya. Ndagira ngo buri umwe ambwire mu nyigisho mwawe muri aya mezi atandatu yamukoze ku mutima, iyo yumva rwose atazibagirwa uzamubera umusingi wo gukomeza kubaka urugo rwiza rwawe ruturwa ngo n'ijuru ritoye. Bo murakoze. Bo twabonye byinshi, urumva mu mezi atandatu ni byinshi. Ariko ngiye ku bwanjye gitwende navugamo nk'inyigisho eshatu. Bo iya mbere nabonye yuko urugo kugira ngo rukomere rugomba kubakira ku isengesho. Isengesho twabonye ko ari ryo ari wo musingi wo kugira ngo urugo rukomere. Ikindi nabonye yuko urugo rutegurwa. Wenda ngarutse inyuma gatoya tukimenyana, njye nahise intera intambwe kuvuga ngo tubane, dutegure uburyo bwo kubana tutaciye muri ecole cyangwa se tudaciye ahandi, dutegure ubukwe. Ariko nabonye yuko nari ngiye kwibeshya cyane. Mbona yuko urugo rutegurwa kandi n'uhuru narugezemo hari ibintu mugomba kujya muganiraho, mugashyira ibintu ku murongo muri plan y'urugo, ndetse mukanategurira n'abazabakomokaho. Ikindi nabonye gikomeye cyane, nzubakiraho nifuza no kubakiraho mu rugo, ni ukuganira. Kuganira, nabonye iki kiganiro mu rugo ari ikintu gikomeye cyane, kuko hari igihe umuntu aba yifuza navuga ikintu runaka ariko nta partage cyangwa se ntaganire cyangwa ntamenye mugenzi ntamenye icyo nifuza, ubu urumva ntacyo byatanga. Ariko nabonye ko kuganira ari ikintu gikomeye cyane cyadufasha mu rugo rwacu. Ikindi nabonye gikomeye cyane ni uko ubu turi ku isi twahamagariye ubutagatifu nka kugira ngo twubake urugo ruto, ijuru rito,
kugira ngo tuzaronke ingabire nk'abantu b'abakristo tuzaronke ijuru ubutagatifu rero nabonye ari ikintu gikomeye cyane twigiye hano kwitagatifuza kandi namfasha na mugenzi wanjye kwitagatifuza nibyo muri rusange byansigayemo nubwo hari n'ibindi murakoze nungutse ibintu byinshi cyane cyane ariko muri byo ndavugamo bikeya icya mbere cyanafashije hari isomo twakoze ryo kumenya no gukira ibikomere iryo somo ari nanjye ryarafashije ari nashije ryaramufashije twese ryaradufashije kuko hari nk'ibintu bitewe n'ibikomere umuntu abitse cyangwa yagiye ahura nabyo bituma n'umubano wacu utagenda neza cyangwa hari ibintu tutumvikanaho ariko iyo ibikomere byakize burya n'ibiri imbere bigenda neza umuntu afite n'icyizere cy'ubuzima bw'imbere ikindi kintu nungukiyemo cyanyubatse nuko burya Imana iturema yaturemeye umunezero wa munezero wo kuwugeraho nuko mparanira nuko mugenzi wanjye yishima ahora anezerewe nkamurinda icyamubabaza burya iyo bigenze gutyo mu mpande zombi wa munezero Imana yaturemeye tugeraho ndumva ibyo ni ibintu by'ingenzi ibindi yabivuze none se mwavuze mutameza atandatu arashize ariko turumva tukiryohewe kandi nzi ko nanone hari Ecole de Coupe twiganye se kuzakomeza muri iryo shuri ry'abashakanye noneho cyaba ari igitekerezo cyiza ni igitekerezo cyiza twa tunari na hariya twumvishije n'amatangazo amatangazo ryatambutse rivuga ngo abiteguye no kumva yuko bagana Communauté de l'Emmanuel nabo ati ni kare urumva n'andi mahirwe twongeye kubona ikindi nagarukaho nuko urugo buri gihe ruhora navuga ruhora rwiga ubu nubwo twabonye gutegura urugo ariko twifuza yuko nubwo twaba tugeze mu rugo twakomeza tukiga twabonye abarimu bagiye baduha ubuhamya bavuga ati nubwo urugero rwo ati tumaze igihe runaka imyaka 50 tubana atari ko hari byinshi twumva tugisonzeye ukabona mbese baracyari abafiance yego dusoza nagira ngo wavuga guti twigiye nkimenya Anita ngimureba nkabona umukobwa mwiza ngomba kubana nawe utuje mwiza nahise mvuga nti dutegura ubukwe ariko nasanze naribeshye twaragomba kubanza gutegura urugo rwacu nagiraga ngo mubwire abajene badukurikiye ese nabo babonana uyu munsi ejo bagahita bapanga ubukwe murababwira iki murakoze cyane abajene badukurikiye nababwira ngo urugo ni ikintu kitari cyo guhubukira urugo nk'uko nabikomojeho urugo rurategurwa nta mpamvu zo kwirukanka kuko ko twabonye yuko wirukanse hari igihe wasangamo wahura n'ibyo utari witeze ugasanga urakomeretse cyangwa se ugasanga benda hajemo n'ibyatebye iki gihe nibyo ko navuga ngo ama divorce ariko twe abantu baciye hano twabonye yuko nta gutandukana nubwo habaho akantu birashoboka yuko umuntu hatagira akantu atakumvikana na mugenzi we ariko bitaba intandaro yo kuba habaho gutandukana ni twagiye n'umugisha n'uyu munsi tunasoza twabonye n'igisho nziza cyane padiri yaduhaye yavuze ati urukundo rugomba kurangwa n'impuhwe imbabazi bo abajene bagenzi banjye ni byinshi nababwira bavuga ngo baze banitabire na ecole ni ishuri nk'andi mashuri twabonye yuko ari ishuri nk'andi mashuri twumva ariko banaduhaye n'imirongo migari ndetse no kurushaho kugira discipline kambyite kugira discipline mu rugo wenda ibindi shere wanjye yabivuga yego uru rugendo unashaka kurwumva yuko ari rurerure cyane amezi atandatu mu mutwe uvuga ati ubundi mu mezi atandatu biba bimaze kuba ni byinshi ariko nkatwe twabonye yuko ibi bintu twari tubikeneye kuko mu bintu bifasha binatuma n'umubano wacu ukomera cyane no muri iki gihe cya fiancé ugasanga dufite na cya gihe cyo kuba turi hamwe igihe kinini turi tuganira kungurana inama kuri bya bintu turi kugenda twiga ku buryo hari nk'ibintu nk'umuntu areba akabona byari kuzadutungurira mu rugo tutarabitahaye agaciro ariko hano badufashije gushyira ibintu byinshi cyane hasi tukabiganiraho ku meza rero ari urubyiruko ruri hirya no hino
nimukabona amezi atandatu nk'imibare ahubwo mubone ikintu mukuramo kizadufasha kubaka ingo zacu kandi Imana nayo iyo yavuze ku kintu cy'isengesho cyane ni ikintu badusubiragamo buri munsi nta mwarimu watambukaga atakivuze ibyo rero bituma noneho n'umuntu nawe ku giti cye yisubiramo ku buryo ishuri rijya kurangira burya ufite impamba ihagije izwerekeza muri rwa rugo ugiyemo iri shuri ni ishuri ryiza cyane ishuri rya Comité de Emmanuel riherekeza abajene bifuza guhabwa isakamento ryo gushyingirwa mu rugendo rw'amezi atandatu rwa rugendo rurerure muri weekend twigoma tuza tukiga tugafahabwa inyigisho zitandukanye twahakuye rero inyigisho zitandukanye zizadufasha mu buzima bwacu tugiye gutangira gurugo nka famiye harimo inyigisho zo kumenyana kumenya mugenzi wawe harimo kuganira tugaha agaciro ibiganiro byo mu muryango gufata ibyemezo twabigiyeho inama yego nagiraga kutubwire inyigisho mu munyeshuri mwahawe muri aya mezi atandatu muri gusoza ni izihe zakubatse wenda na mugenzi waraza kutubwira uyu munsi mwumva mugiye gushingiraho ndibaza ko wenda mwajyaga munaganira mukavuga muti muvuye mu munyigisho mugasubiramo ibyo mwize ariko mukareba n'uburyo muzabishyira mu bikorwa mugeze mu rugo ni izihe wumva zagufashije zakubatse murakoze cyane njyewe twigiye yanga inyigisho nyinshi ariko inyigisho ya mbere yamfashije ni inyigisho twahereyeho ya mbere yavugaga ku rwo kurambagiza batwibukije yuko tugomba kumenya bagenzi bacu mugiye kubana ukabasha kumumenya kugira ngo na bya byemezo mufata cyangwa kwa kuganira ubuze uko uri bubigenze iyo utazi mugenzi wawe n'andi nyine uhora umugonganira mu tuntu dutandukanye rero njyewe numvise ko ngomba kumumenya birushijeho twaje ahangaha tumaze nk'imyaka ibiri dukundana ariko hari ibindi bintu nyine nifuzaga kumenya kuri we bizamfasha n'utunabana hanyuma no kubwizanya ukuri rero tukabwizanya ukuri mu bintu byose nimba wenda mbonye amafaranga cyangwa se n'ibindi bintu mu rugo nkamubwira ati byagenze gutya na gutya twabikoresha gutya bikadufasha kugira ngo abe yumva ko ntacyo mukinga cyangwa se yumve ubuzima bumuryoheye nanjye numve bumuryoheye kuko yumva ko tubwizanye ukuri muri byose murakoze yego murakoze hari inyigisho yaturyoheye cyane yo kumenya no gukira ibikomere iyo nyigisho yatumye dufunguka twafashe igihe turaganira twinjira mu mateka y'ubuzima bwacu tureba ibyatubangamiye mu mateka yahashize turabisengera Imana iradukiza donc niho twasangaga tugongana ariko ukagongana n'umuntu atarewe byiteye ahubwo ari ibikomere by'ubuzima wagiye ucamo cyangwa uyu munsi rero kuva twarabikize byaduhaye ishusho yo kuganira tugaca bugufi ukumva mugenzi wawe ukumva amarangamutima ye aho kugira ngo ushyire imbere amarangamutima yawe kugira ngo yumve bigatuma dushyira hamwe tukagendera mu rugongo umwe nagira ngo tugana ku musozo wenda mutubwire icyo mubwira abajene nabo bitegura kubana ariko bakaba bo batarigize amahirwe yo kuza muri iri shuri cyangwa se abari batari banategura n'ubukwe ariko bakumva ko kuza muri iyi nyigisho bibabangamiye munatubwire ko tuzi ko n'ubundi kuri paruwasi batanga inyigisho ubundi ahangaha ni iki cy'akarusho murakoze cyane njyewe ku giti cyanjye ikintu cy'akarusho nabonye kubera twazaga dimanche ebyiri mu kwezi nabonaga nyine habagamo twabaga turi kumeze nk'abari kuganira yaba twigisha natwe ntekereza ko ahandi wenda kubera umwanya muto yaba bameze nk'abaha amasomo nko ku ishuri ariko ahangaha twara warisanzuraga ukabaza ibibazo nyine uyu munsi tukumva turaryoye tukumva dushaka kugaruka n'ubutaha amezi atatu ntabwo tuzi ukuntu arangiye pe twumvaga twakomeza yego abajene ikintu mbashishikariye iri shuri iyo urimo kumva amezi atandatu ugiye kumara uba wumva ari amezi menshi ariko iyo uje usanga ahubwo igihe cyagenwe ari gitoya uraryoherwa umunsi ku munsi icyumweru uko wize inyigisho uraryoherwa nabashishikariza kuhanyura kuko hari byinshi bazasobanukirwa mu buzima bwabo bizabagirira akamaro bidashingiye no kuba ari ukubana gusa ahubwo no mu buzima busanzwe bwa rusange ni ukuri nibaze barigane zabaryohera zabagira akamaro cyane rwose batuganirijeho abayobozi bacu twumva dufite amatsiko
Twari turimo tukubwira ko birangiye biryoshye ubwo tuzakomereza n'ahandi biryoshye. Turabashimiye cyane mwese twakomeje kubana mu kiganiro ni Rwogere. Mwumvishe aba bafiance tuganiriye uburyo banyuzwe n'izi nyigisho. Byatangiye babona ari igihe kirekire ariko baracyifuza ko bikomeza. Byumvikana ko bazakomeza no mu nyigisho z'abashakanye kugira ngo bakomeze kwitagatifuriza muri izi nyigisho kubera ko batubwiraga bati byatumye tuba hamwe, byatumye twunga ubumwe, byatumye tumenyana, byatumye twigiramo byinshi twumva bizatubera umusingi wo kubaka ijuru ritoya, urugo rwacu rukaba itara abandi bareberaho. Namwe rero hirya no hino mwumvishe ko ishuri ryabitegura kubana ntago riri hano gusa ku cyicaro gikuru hano kuri Komethode Emmanuel, hirya no hino mu gihugu batubwiye ko bahari. Ntago kwiga bigoye kabiri mu kwezi, ntago ari kenshi ku muntu wifuza kubaka urugo rwiza, urugo rutekanye, urugo rurimo amahoro n'ibyishimo, urugo runezerewe. Turabashimiye cyane kandi dushimira na famiye y'abahuza bikorwa, famiye Pacifique na Olivier, nabo batuganiriye ku mavu n'amavuko y'izi nyigisho. Ngira ngo tuzagenda mu biganiro byacu tugaruka ku ngingo nyinshi zigenda zigirwaho muri iri shuri kugira ngo n'abataragize amahirwe yo kubona izi nyigisho bazibone mu kiganiro, nabo bigiremo byinshi kuko izi nyigisho no mu rugo zakomeza, mugakomeza kwiga n'uguhozaho abantu bagakomeza kubisobanukirwa. Reka rero nsoze mbashimira cyane mwe mwadukurikiye, ariko nshimira abatumirwa muri iki kiganiro bemeye ko tuganira n'umusanzu wabo wo kubaka ingo zacu kugira ngo zibe ingo zitekanye. Nari Louise Nganyira, nshimira cyane Eugene dufite umukiza twafatikanyije. Mukomeze kugira ibihe byiza, ingo nziza, amakupure twaganiye n'andi menshi kuko bageze mu ijana. Turabifuriza urugo ruhire, urugo runezerewe. Urukundo ni Rwogere, ijisho y'ababiri. Urukundo ni Rwogere, umuhungu aragenda. Urukundo ni Rwogere. Urukundo rwa muri iki gihe ubu ngubu rwabaye business. Nge sindi amafaranga. Urukundo rutizera ntago ruba rwuzuye. Urukundo ni Rwogere, ugushingura utunyuze. Urukundo ni Rwogere.